Ariko ni muremure basi ye, uzi ko nta musore umusumba? Ariko arasa n'inyangamugayo pe. Ariko urareba umuntu ukabona niwe koko. Uyu ni tubereye pe. Uzi ko mbonye afite n'ingabo z'abagore. Ubundi kera abandi barahitaga tugahunga, none urabona ndi warahita tugahurura. Mbe batangampundu bagisanganira mbuye, bana ba Kirima na Yuha, bakunda ibyiza by'ibukinanyana, muze twige kunabana. Inaba ni amashyi aturwa nyirinka, burya nyirinka si nka rubanda, aramanuka. Amashyi yabo ni imirwi itatu, tukibuka Ruganza dukura u Rwanda ikaragwa, Inkotanyi cyane yadutsindiye Kabigu kera nk'ijya amato ya Shankura kukana ishema. Ajya mu mujishi Mugamiza akuye Magomerane, rwongera kubogora rwambaye Imana yereye bazi nawe ingabe. Ngaya amashyi. Ngaba badukuriye amakeba mu ngoma wo kuramuka, ubukoreye mu ngata cyambara nta murundure mu mbabazi n'ubutabera, mutangatira ubu ndaryama nkasinzira. None wunguye ingoma ngabe rubanda baragushimira. Abanyakwezi nagushimiye, gira inka kirasana ndashishe nta nyakatsi. U Rwanda rwose dore urweretse ibigwi byawe, urabarusha pepe, ubarusha kutuyobora tukabarusha kukumva. Umugabo n'uw'ijambo rye bicare bigura, barusha kurusha gutekereza na kurusha kuberwa. Ngaha amashyi wangire turushanwe ndaba. Ganza mugabane baguha impundura zikwiye, ngabo ya rubanda ikagitoki no mu byotamakara, nyiri inkuru yatugeze uko mwashengurukanyije muri imbere bacyuye bose nta rusizi inyuma. Wakivugira ingoma icyo wayimariye umunyinya, baririmba agatsinda nk'ibyo utanabikunda beka kubera gicantimba. Ushoboye kuba intwari mugabo utazindurwa n'ikuzo. Ubu n'umushumba avunitse aragororwa, itambwe umenye utarakambakamba, ivuka umenye uharagurutse ukagenda. Agagaza mugabo unkomeye ku rukumbuzi rwansika nabona rudahebwa, twitaramiye ku muganashya agatsindura, inshuti y'abato ndahimbawe. Uwaguhimba yawiriza ngeri ndende, waje uri intwari mutagira wa rwugamo, indorero zigira intahira ntajya usanga idafite kavuma. Ingoma kirasana warayambitse iraruhuka. Abatatu se bari bategeranye bitana amahanga mu nzu imwe, ko abahuje bagahoberana kirana ya gacanziga, ubutatu bwumva he ko mwaje ijwi nawe wabyaragiye umugani wa Kabarebe barore, none uwabitwaye se bari he? Maze unkundire nkurire ngo mu bwatsi yabicuba byangaruye inka, gushima n'uburere buje kurutinda. Yego urebye ibyo ndi rubanda sinakabaye nyiri rihomvu ngo njye humanika imwe y'abahanda ngiyi. Ndashaka kubona nyiri inkuru y'intama akora umuciriye, nubwo urebye ntamurusha imisozi, nta muhinza nimuye, nubwo nta ngabo murusha, yewe nta n'agasibo ncumbye ngo ejo bizitwa inama y'abagaba. Ubundi ndinde? Ndinde wifuza kubona nyiri nka ko numva ngagendera ku gica inkuba n'imirabyo byiyasira, ibigendajuru byose bimukomera mu mashyi, impanda arinzwe na ba mudahusha b'incanga muri bahita bakazamura isara, abandi bunamye impaka arenze mukozi, abandi basinziriye. Si ibi nibyo rwose icyampa kubona nyiri nka. Kibamba ntundenganye usigiye Rwanda hanze aha turabeshywa, hamwe tubwirwa ya binega, umwe wumva avukanye ibijigo ku mushinjagiro wa Rugwiro, ngo utambuka Imana ivuze inori ntujya uramukanya rubanda wahawe. Kandi sinsibe kubona uyaga aho wacumbiye igiparu, mbona n'abera babogoza n'ubukorikori se mbimenye ni bimwe numva byihindura ngano nihuza mu irema nkuru cyangwa rubanda twarabeshywe. Uri umuntu witonda unakunda umuryango, ujya ucishamo nawe ukibera rubanda, ugasura abuzukuru mu kabumbi bagutsinda ugatanga imihigo. Subiza mugabo wange umutwaro uremera, uhoza rubanda rwe mu mujisha abatagiye ngiyo ngo ni inama, bityo imishinga ikadindira. Reba mpaka uti mbese bite hano rwose icyampa kubona nyirinka. Rwose icyampa kubona nyirinka bugufi bwanjye, aho mubona hamwe yitsamura nturakire pa, namusetsa nturagura abarinzi bandeba nabi nti oke shefu muhogi murabukire. None ko data yanteye ubwuzu nabuzwa n'iki gutega amaboko mu rugo rwa ntambi neza ko yanteguriye rwa kirenga? Wakubwira uko tugukunda n'inshuro twimura ibihugu ku maradiyo yacu na za dekoderi duhiga aho uherutse kuvuga ijambo umudende uheruka wawukuye, cyangwa icyo waducumbiye mu izo mpugu twumva udasiba kurambagira. Ntariko se bundi buriya uryama ryari, inshuti y'abato? Ko icyo nacyo nkibaza buri munsi? Ko mbona nta na rimwe njya nsiba kuko ubona utwaye front line yo ku mapaji y'ibinyamakuru, none ngiyo utari muri Aziya ejo bagiye tazi za Antiyokiya n'Isirene, agatsinda intumwa zinganya amazina, kandi hagira igikoma hanze uti muryame mwicure bana banjye umve ikirenge cy'abasoda, maze ngo urashaje kirasana nibasaze bakureke indi tukwimitse bicare bige. Rwose icyampa kubona nyirinka. Rwose icyampa. Nakubona nyirinka nkahigura umuhigo w'ikavumu bavuga rumwe aho nderwa. Shobuja sogokuru niwe batashye batakubonye, nkaba umuhamya w'urwo bagukundaga. Nshuti y'abato ntaba ari jye barusha agatsinda, burya n'ishusho yawe nkizi n'ubu urwego ntaraguca iryera, kuko buri mbere yuko njya ku ishuri nabanzaga guca mu nzu nini nkakuramutsa aho uhagaze. Iyo wumbaje wese ntinzaba nkawe, ikinyibutsa urwo rugo agatsinda iteka bagakunda kukwirahira. Buri uwo wizihiye muri bato urakagira ka nakabato, wagira umugabo ubundi yagira wowe. Bavuga umunsi mugoboka zimuka bucya biheba inkotanyi muratabara, mubasubiza kubaho bibacika bareba igituma tubita ubuzima nicyo. Ayo mashyi mwumva yose ni ayanyu rwose, icyampa kubona nyirinka. Ariko icyampa kubona nyiri nk'ibiri amahire nkamubonana na nyina w'igihugu. Agatsinda igihugu cyubakwa n'urugo, umugore wese akaba umutima wacyo, maze umutware ntaba agifite urwitwazo mu gihe nyiracyo agishakira amahoro, undi nawe akaba ari ahagitorera imbuto. Ejo cyakweza biyubata ariko bo biva he ryabanga abanyarwanda tugendana? Murambwire nyabona niba ntarimennye intwari nabo nabega. Ubundi ntore ibarusha imihigo ijya kubarusha intambwe ibanje kubarusha urwo yubatse. Rwose icyampa kubona nyiri. Rwose icyampa kubona nyirinka nkamushimira aba bana b'u Rwanda bashumbye igihugu benshi badasigana muri za ngenda barinze umutekano w'izi nkiko n'abaruta baremye iryo shyanga. Impamvu bakora umurimo utoroshye pe. Aho uzi guhagarara umunsi wose urinze amahoro intugu zitayega, izishotse amahoro zikuka ayandi zikagusanga ku ruti ukemye. Uwo munsi nahuriraho na nyirinka namusaba nkazihimbira ikivuga izo ngabo, uraho nzibonye nkatera ntibaho, nazo zikanyikiriza ziti imbeho. Gisagirane yatabaye ntitubone ingabo ya rubanda aje kumukorera mu ngata, umwiryane kwa rutumaze ubundi watubona he? Mahe ya Rwingoma, uru Rwanda rwose rurwaniye ishyaka. Nzabwira Kigeli ko wasubiranyije inkovu umutarakuza ukiri muto yagiye akuraguye kubona wera, ariko mbabazi niko utize ubwira guca imanza butabera waje kubuterwa inshuti ya Ndabarasa. Baho umugabo wivuze ukuri wo karamuka wadukuriye amakeba mu ngoma. Abagaba niba rimwe muzemera iki gihugu rugwiza amashyi ubwo mwimitse genda ruhutse. Yewe muvura utuvuriye tubabaye, tuzakuvuga nk'inshuti y'abato, tuzakuvumira abakwanga nzi ko batwangana impamo yose. Tuzakurwanira iryo shyaka natwe uzaturengere, ntituzarenga ntituzakubitwe mu bitugu n'abatadutunze igishyika tuzagira gike. Agatsinda sinkabona bugondo nkabona impamvu Imana y'irwa ahandi n'abahari. Murakishyuka mwishime mugwabize amacumu y'abanzi ingoma zihawe imirishyo, kuko u Rwanda ruzira umwaka.